Goruka kongingo z'ingenzi kurikira Perezida wa Ethiopia Zahle Wak Zewidi yageze mu Rwanda aho yitabiriye inama mpuzamahanga yiga ku ruhare rw'abagore mu iterambere iri kubera hano mu mujyi wa Kigali. Naho mu karere ka Ruhango umugabo yafashe icyemezo cyo kwiyahura ndetse asiga yanditse ibarwa hanze y'u Rwanda ku kiraro cya Crimea. Abantu babiri bahasize ubuzima mu gitero cyahagabwe. Ikaze muri makuru ku buryo burambuye na makuru mbye kugezweho nangiye Liliane Iradukunda. Mbibutsa ko kandi hagiye no guca ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na YouTube ni BTN TV i Rwanda. Makuru yacu reka tuyere ko kuba kuri uyu wa mbere Perezida wa Ethiopia Zahle Wak Zewidi yageze mu Rwanda aho yitabiriye inama mpuzamahanga yiga ku ruhare rw'abagore mu iterambere Women the River iri kubera mu mujyi wa Kigali guhera kuri uyu wa mbere. Perezida Zewidi yageze ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali kuri uyu wa mbere. Inama ya Women the River yitabiriye ihuriza hamwe abafatanyabikorwa batandukanye baturutse hirya no hino ku isi bagamije kurebera hamwe uburyo ihame ry'uburinganire ryarushaho gutezwa imbere ndetse abagore n'abakobwa bakigishwa uburenganzira bwabo mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Uretse Perezida Zahle Wak Zewidi mu bandi banyacyubahiro yitabiriye iyi nama barimo na Perezida wa Senegal Macky Sall, Ellen Johnson wabaye Perezida wa Liberia, hakaza na Graca Machel wari umugore wa Nelson Mandela. Ni mu gihe umugore wa Perezida w'u Burundi nawe ategerejwe i Kigali mu baza kwitabira iyi nama. Biteganyijwe ko mu banyacyubahiro bitabira iyi nama ndetse n'inama yatangiye n'ubu iri kuba harimo abanyacyubahiro batandukanye bitabiriye iyi nama yiga ku bijyanye n'abagore ndetse n'abakobwa bakigishwa uburenganzira bwabo mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Makuru yacu reka tuyakomereze kuko abaturage bakora muri VUP mu murenge wa Kagogo wa karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru bavuga ko babayeho nabi cyane nyuma yuko bamaze amezi arenga ane badahembwa kandi bakora muri VUP. Ni mu gihe ubuyobozi bw'umurenge buvuga ko iki kibazo kugeza kuri ubu ngubu ngo byatewe n'ikoranabuhanga ryagize ibibazo mu gusoza ingengo y'imari y'umwaka, hagati aho bakizeza abaturage ko iki kibazo barimo kugikurikirana bazabahemba mu gihe cya vuba. Gaston Nirembere. N'abaturage bo mu byiciro by'abatishoboye bahawe akazi muri gahunda ya VUP mu rwego rwo kubafasha kwivana mu bukene no kwiteza imbere. None kuri ubu aba baturage bakaba bavuga ko bamaze amezi asaga ane badahembwa. Akazi muri VUP igihe kirekire, ariko nubwo dukora nk'amaduze ni rwose ntayo baraduhaga neza, baduhaga nabi. Kubwo dufite nk'amaduzeni 21 batubwira ngo gari ku karere ngo garaza ngo mwihangane garaza gari ku karere mwihangane garaza, hanyuma tugategereza kuba tugakora tukageza igihe tutayaboneye. Ubu nk'aho kirimo amafaranga angana iki ugereranyije? Nereko nk'ibihumbi 200
na 10 ubwo mbese muri uyu munsi kabaye 210 azi biduhanganye nabyo nibyo kudahemba kugize nibwo dutegereje dutegereje batubwiye ngo baduhemba baduhemba ntiduhemba umaze kintu niki tumaze na 2082 tudahemba ubwo muhera ryari ubwo barakora amezi 5 n'ibyumweru 2 je n'ibihumbi 220 umfunze guno munsi muri bibi turashonje kubera inzira kubera kutaduhemba mumfiteyo ibihumbi 220 uku kumara igihe badahembwa aba baturage baravuga ko byo bagizeho ingaruka nyinshi zishingiye ku buzima n'imibereho kuko ngo kuri ayo mafaranga bakorera ariho benshi baba bateze amaramuko dore ko ngo n'ubundi baba basanzwe babarizwa mu byiciro by'abatishoboye ikindi aba baturage bagarukaho baravuga ko kugeza ubu batarishyura ubwisungane mu kwivuza kuko ngo nta handi bakura ubushobozi nta mitiweli ndatanga kandi nari muri mu bazarihirwa kubera ko bavuze ko tutazarirwa tugomba kwirihira ubu akaba ntegereje ko ninzahembwa ku kazi nkirira kuko nta kindi kintu mfite nta mitiweli ndatanga niyo mbogamizi ya mbere mfite imibereho urumva byo ni ukubitega uwiteka nta kundi twabigenza kandi namwe muri abantu kurya ni buke none se warya iki kariho duteze amaramuko warya iki kurya byo n'imirire mibi ubu ngubu twiziritse umukanda nta kintu cyo kurya dufite ubuzima ntabwo mbese turi kugenda igitondo tukagura igitondo kandi twaburaye nta n'icyo kugaburira abantu dufite ubuzima bwacu ni bwo kwicisha kuba dufite inzara kandi dukorera akazi k'imvune ingaruka zitatugeraho turacarya iki ko turi kusaba n'abo twimye ubu ntaho naho twaje aho ngo baduhe n'icyo kurya ntaho twabaye abantu badakora mbese ngo abakora muri VIP b'abanyamuhanda nta n'uwabigera ngo abahe n'akantu ko kurya ntawe aba baturage barasaba ko bahabwa amafaranga bakoreye kugira ngo bashobore kwivana mu bukene no guhangana n'ibindi bibazo by'ubuzima ndetse n'imibereho itaboroheye bahanganye nabyo baje baduha agafaranga bakaduhere ku gihe kagicyo kadufasha turifuza ko mwadukorera ubuvugizi njye na bagenzi banjye hari yuko ntawe ubabarara umwe noneho mukadukorera ubuvugizi bakaduhemba tugatanga tukishyura mituweli yuko umuntu aramutse arwaye ubu nta hantu yagana ikintu tugusaba ubuyobozi kugira ngo badukorere ubufasha kugira ngo baduhembe amafaranga yacu twakoreye kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kagogo Mwambutsa Amani Wilson yavuze ko bakizi ngo kikaba cyaratewe n'ikoranabuhanga ryagize ibibazo mu gusoza umwaka w'ingengo y'imari gusa akaba yizeza aba baturage ko ikibazo cyabo barimo kugikurikirana ikibazo turakizi kandi nako turi kugikurikirana gusa mu gusoza umwaka w'ingengo y'imari twari dutegereje ko amafaranga yongera kuboneka twari twandikiye akarere ariko mu gusoza mu byumweru bikurikiyeho sisiteme isa n'iyanga natwe ubu ngubu kugeza ubu ntabwo yari yakunda hari abo tutari twishyura ariko twari twakoranye inama nabo tubaye icyizere yuko turi kubikurikirana kandi biri bukemuke vuba turakizi kandi turi kubikurikirana mu by'ukuri pe ubusanzwe abaturage bahabwa akazi muri gahunda ya VUP baba basanzwe bafite imibereho iciriritse bagahabwa aka kazi mu rwego rwo kwafasha kwivana mu bukene ndetse no kwiteza imbere kuba rero aba baturage bavuga ko bamaze amezi asaga ne badahembwa ngo byatumye imibereho yabo bakomerera kurushaho bakaba basaba ababishinzwe kubakemurira iki kibazo kugira ngo imibereho yabo itarushaho kujya mu kaga Gaston Nirembere BTN TV yacu reka tuyakomereze mu mahanga aho umuryango witwa Ruca uharanira impinduka muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ukeka uruhare rwa Perezida Tshisekedi mu rupfu rwa Cherubin Okende wari umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi Okende wabaye minisitiri w'ubwikorezi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo akaba umudepite n'umuvugizi wa Moise Katumbi yasanzwe imodoka ya Kinshasa yishwe nyuma yo gushimutirwa ku rukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga ku itariki
ya 13 z'uko kwezi ruca mu itangazo yashyize hanze yavuze ko urupfu rwa Okende rukurikiye ifungwa ishimutwa n'itotezwa ry'abantu mu gihe abanyekongo bari kwitegura amatora rusange muri azaba mu kuza. Uyu muryango watangaje ko mu gihe ubabajwe n'urupfu rwa Okende wibuka amagambo Tshisekedi aherutse kuvugira muri misa yabereye muri Mbuji Mayi ku itariki 25 Kamena uyu mwaka hateguza abo avuga ko babangamira umutekano w'igihugu ko azabagabaho ibitero. Ati ntabwo uyu muryango so itangazo ugira uti ntabwo twibagirwa ko Tshisekedi yateguje mu ruhare akabivuga mu ruhame ubwo yari muri Mbuji Mayi ku itariki 25 Kamena ko abantu afata nk'ababangamira umutekano w'igihugu azabagabaho igitero uburenganzira bahabwa n'itegeko nshinga utubahirijwe. Kugeza kuri ubu ngubu uyu muryango wakomeje ugaragaza ko iyi mbwirwaruhame yagaragaje umwuka mubi muri politike. Ati iyi mbwirwaruhame y'umuntu uri hejuru muri leta yerekana umwuka uri muri politike nk'uko bigaragara nk'ikoreshwa rya serivisi z'iperereza mu gucecekesha amajwi akomeye hirengagijwe amahame na demokrasi no kubahiriza itegeko byo abanyekongo barwaniriye ku bwa Mobutu na Kabila. Uyu muryango kandi wagaragaje ko utakwizera ibyava mu iperereza ryakorwa n'inzego za leta mu gihe ukeka ko abakozi bayo baba bafite uruhare rukomeye mu rupfu rwa Okende ndetse usaba ko hakorwa igigenga ritahabogamye kandi rikihutishwa. Yandi makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda kugeza kuri ubu abantu babiri baguye mu gitero cyakorewe ku kiraro cya Crimea aho umuyobozi mukuru w'akagace yashinje Ukraine ko ariyo yakoze iki gitero nk'uko bitangazwa n'ibinyamakuru bya leta. Ariko Kiev kugeza kuri ubu ntacyo iratangaza ku mugaragaro ku bijyanye n'iki gitero cyahitanye abantu bagera kuri babiri. Crimea rero no mwigimbakirwa wambuwe Ukraine ari Uburusiya bubutwaye kugeza kuri ubu rero bikaba biri no muri bimwe bituma Urusiya na Ukraine bukomeje kurwana intambara ikomeye imaze umwaka urenga. Makuru yacu reka tuyakomereze ku byaranze uyu munsi mu mateka. Uyu munsi ni ku itariki ya 17 Nyakanga mwaka 2023 akaba ari umunsi w'ijana na 99 iminsi igize uyu mwaka. Hasigaye rero iminsi igera ku 159 kugira ngo uyu mwaka tuwugere ku musozo. Mwe mu byaranze itariki mu mateka ku itariki ya 17 Nyakanga umwaka w'ijana na 80 mu gace ka Sirium mu majyaruguru ya Afrika abantu 22 barishwe bazira ko bafite imyemerere ya Gikristo. Naho ku itariki ya 17 Nyakanga mu mwaka w'igihumbi 1976 intara ya Timor y'Uburasirazuba yongewe ku zigize Indonesia ihita iba intara ya 27 y'iki gihugu. Uretse ko muri ibi bihe Timor y'Uburasirazuba yabonye ubwigenge mu mwaka wa 2002 ku itariki ya 20 Gicurasi ndetse muri nzeri uwo mwaka ihita yinjira mu banyamuryango w'umuryango w'abibumbye. Ku itariki ya 17 Nyakanga mu mwaka w'igihumbi 1994 ni itariki ingabo zahoze ari iza RPA hano mu Rwanda zabohoye umujyi wa Gisenyi. Mu mwaka w'igihumbi 1998 ku itariki ya 17 Nyakanga Papua New Guinea yibasiwe n'umutingito utoroshye uvanze na tsunami bisenya mu buryo bukomeye insisiro 10 ndetse abantu barenga 3000 bahatakariza ubuzima abandi barenga 2000 bava mu byabo. Muri uyu mwaka kandi w'igihumbi 1998 ku itariki ya 17 Nyakanga nibwo inama yahuje abadiplomate yemeye ishyirwaho ry'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ruburanisha ibyaha bya genocide, iby'intambara n'ibindi byibasira inyokomuntu hagendewe ku masezerano ya Roma areba ibyaha mpuzamahanga. Makuru yacu reka tuyasubirize mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango aho umugabo yafashe icyemezo cyo kwiyahura ndetse agasiga yanditse ibaruwa. Abaturage batuye muri aka gace by'umwihariko umuryango we bakaba bavuga ko bababajwe n'iki cyemezo. Mahoro Samson.
Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kabagari, umugabo uri mu kigero cy'imyaka 32 yanditse ibaruwa maze ayisigiraho umuryango we ababwira ko ngo mu gihe azaramuka apfuye batazigera bamuririra. Ibi niko byaje kugenda kukagana saa 8 za ninjoro. Ishimwe Gerard ni umugabo arumaze umwaka umwe ashatse gusa, ariko yaturutse mu mujyi wa Kigali aje mu mubatizo wa mwishywa we. Akihagera barasabana barishima karahava, ariko saa 8 za ninjoro aza kubyuka ajya kwimanika mu senge cy'inzu aho bamusanze mu mugozi yamaze kwiyahura yapfuye. Bamwe bo mu muryango we baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo kugeza aya magingo bataramenya icyatumye umuvandimwe wabo yiyahura, ndetse bakavuga ko ngo nta kibazo na kimwe bari bazi yaba afite cyatuma afata umwanzuro nk'uyu gayitse wo kwiyahura. Ambwiye ati nugera mu rugo ntujya gute uzanzanira ka uzanje bi Kigali nzaka kuzanira na kibazo ndaza twigira mu birori byacu nta kibazo. Igeje nka saa 11 arambwira ati nyamara ntimunshure ndaje. Ati reka mpasimbukire ndaje. Ati nari ndi gukorera mu Ruhango reka nze mpasimbukire mpagere. Yaje asanga n'abashyitsi bari bakiri hariya arambaherekeza we na Papa na Gerard banagera no ku muhande pfiri abafata abantu barazamuka. Turicara turiganira nk'umuryango aza haza n'abandi kare nawe wanabaherekeje. Dufata umwanzuro wo kujya kuryama, ariko yabanje kujya twuburamo mu masasi. Turi mujya kuryama ejo tuzajya mu misa ya mbere. Ku buryo twamaze kugira no ku buriri umwana wanjye mutagira ikibazo araza aramufata aramusengera. Noneho amaze kumugeza ku marembo misa ya kupapuro n'ikaramu mama atara kandiko nshaka kwandikira nzakaguhesha. Nuko ubwo ngubwo akandiko arakandika ryamye ku buriri nawe yicaye ku buriri. Gerard nani ikibazo ubona afite anisekera urumva teraga foto ya sisi anisekera ubona nani ikibazo afite rwose nta kibazo afite. Ubwo nanjyemo mvugana na fiasi wanjye ahandi jambye ati shaka ko namuzi ati mume musuhuze. None unja ya mubyatisha ngiye sinyaho ndakuboneka tuzabona nyuma y'imyaka 5 ndoje amaragibwa imubwiye na flash ni kofi ni kofi ni kofi nyina yimo ni byango nako gafoto kariho ku ruhande ukora kuri cya gikoni cyanjye nda tuhita tubona urumuri muri nusa mu madirishya ito yafashe telefone ayishyira ku gikuta hejuru imurika telefone yanjye yayishyize mu mufuka. Ubwo ndamubwira ati ndumva mfite ikibazo njye ndumva ajya imbere nka kumurike agira ubwoba ndagenda mukubise amaso ndi uko ameze nihita ngaruka ngo ujye umurengo ngo aho nihita mbanza nica hasi nihita mbanza ndatuza nihita banze ndakwigendera. Ishimwe Gerard yakoreraga mu mujyi wa Kigali ariko ari yaje mu mubatizo wa mwishywa we. Nyamara ariko ngo akihagira ngo yakunze kugenda bacira imigani ngo ntibabashe kumva icyo ashatse kuvuga ngo bakaganira babona nta kibazo anafite. Ngo ariko batunguwe n'iyi nkuru y'incamugongo y'umuntu wari uje mu birori ariko ibyari ibirori bikaza kurangira bibonetsemo n'urupfu nk'uru rutunguranye. Aba baturage banavuga ko nyakwigendera bishoboka ko yagerageje kwiyahura kuva kare, dore ko banamusanganye agacupa ku umuti w'imbeba bakeka ko ngo yari yabanje kugakoresha mbere y'uko ajya kwimanika mu mugozi ngo yiyahure. Birayifatana harayitwara umuntu wiyahuye ejo bundi hepfuriya naha ngaha muri Kabagari. Gusa iperereza ryakorwa we umuntu bamusanze mu mugozi hasi turagiye dusanga hari n'ibinini by'imbeba yabanje kunywa. Gusa iperereza ryaba rikorwa koko urumva n'ubundi bwo byatanga ikimuba n'iki si hariho yiyahura ari ukubera ko agahinda kamwishe akaba yishwe n'agahinda noneho ibyo bikamwiyahuza yajya hehya ijuru yarijyamo se yiyahuye gusa n'abagira inama mba ndi mu mutima wabo. Ubwa mbere bibaye naho nabyumvise mu muryango wacu ntago sinibaza ko ari igisekuru kidukurikiranye na byose. Kugeza kuri ubu nubwo twahasanze urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi y'igihugu zaje gukora iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera, bagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabagari ngo tumubaze byinshi ku by'iyi nkuru. Balanswa Nejisi maze nawe aza kudusubiza agira avuye i Kigali
ngo hari habaye ibintu by'amasakramenti mu muryango. Hanyuma arabasura baraganira, nabo baza gutungurwa no gusanga nyine yishyize mu mugozi yiya. Nanjye ntazi detaye nabona mu by'ukuri. Atari umwanzuro mwiza rwose, umuntu aba afite n'izina ribi mu muryango. Nicyo dukomeza kubakangurira ko ufite ikibazo atakihererana, nk'uwo yari yaje gusura ababyeyi afite n'ikibazo ashobora kukiganiriza umubyeyi, afite se, afite nyina. Nyakwigendera Ishimwe Gerard yitabye Imana ari mu kigero cy'imyaka 32, amaze umwaka umwe ashatse gusa. Nta mwana bari bakabyara, yari atuye mu mujyi wa Kigali, kuri ubu yari yaje mu mubatizo wa mwishywa we. Iza kurangira yiyahuriye iwabo mu rugo, ari mu gisenge cy'inzu yimanitse mu mugozi yiyahuye yapfuye. Muri aka karere ka Ruhango ari kumvikana impfu za hato na hato nk'izi, cyane cyane z'abantu bakunze kwiyambura ubuzima bakiyahura. Gusa ariko bamwe mu baturage batuye muri aka karere bavuga ko ngo mu bibazo byose umuntu yakagize atagakwiye kubikemuza umwanzuro nk'uyu ugayitse wo kwiyambura ubuzima ngo yiyahure. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samson, ahanini mu murenge wa Kabagari, ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Aha dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Andi makuru ni mu kanya ku isi ya saa 3 z'umugoroba. Ntimuze gucikwa, mwari kumwe nanjye Liliane Iradukunda.